Nguhaye ikaze, njye nitwa Claude nk'ibisanzwe. Iyi ni Twidagadure TV show. Wowe ugeze hano bwa mbere, kora subscribe, like, share na comment, wibuke gufungura ku nzogera kugira ngo uzajye ubona notification y'ikiganiro kigezweho cyangwa se cyo twaprodinze. Nk'ibisanzwe, iyi ni Twidagadure TV show. Njye wumva nakubwiye uko nitwa Claude. Aya ni amateka y'icyamamare muri filime, mu kwandika, mu gukina ndetse no kuyobora filime, by'umwihariko z'Ubuhinde nk'uko arizo nibandaho cyane. Uyu nguyu nta wundi yitwa Sunny Deol, ni umusore wavutse mu muryango w'ibyamamare gusa. Kanda subscribe, like, share na comment, tuvuge ku mateka ye arambuye. Niba warakunze agasobanuye, ntucikwe n'aka ngaka. Amazina ye nyakuri yitwa Ajay Singh Deol, akaba yaramenyekanye ku mazina nka Sunny Deol. Uyu mugabo yavutse Ukwakira rero tariki 19 mwaka wa 1956, avukira ahitwa Sahenwari, Ludhiana. Ludhiana aho ngaho ni muri Punjabi, igihugu ni Ubuhinde. Uyu mugabo rero umuryango yavutsemo, Sunny Deol ni imfura mu bana b'ibyamamare ba Dharmendra Deol, umwe mu bakinnyi bakomeye ndetse bakomeye cyane muri Bollywood kuva mu myaka ya za 70 na za 80, ndetse na Prakash Kaul uwo akaba ari nyina. Uyu mugabo rero afite murumuna we witwa Bobby Deol. Bobby Deol nawe azwi cyane rero muri sinema y'Ubuhinde ndetse n'abandi bavandimwe batari muri sinema, niyo mpamvu utabazi. Cyangwa se uyu mugabo mu bwana bwe ndetse n'amashuri, Sunny Deol yakuriye umuryango wubashywe cyane muri sinema. Wubashywe cyane muri sinema nk'uko nabwiye ko papa we nawe yari umukinnyi ukomeye cyane, ndetse na nyina akaba ari umukinnyi wa filime, ndetse na n'ubu baracyakina. Hari filime bose bahuriyemo nk'umuryango nawe ibashe kuyimenya. Uyu mugabo rero yavukiye mu muryango wubashywe cyane muri sinema kuko se yari icyamamare gikomeye cyane nk'uko nakomeje kubivuga haruguru. Yize amashuri rero muri Sacred Heart Boy High School. Iki ni ikigo yizeho uyu muhungu. Aho ngaho ni mu gace kitwa Maharashtra, akaba ari mu Buhinde. Akiri muto rero yakundaga gukina siporo, cyane cyane imikino y'imbaraga, akereka abantu ko azafite imbaraga n'ubutwari bwose yerekana mu mafilime agaragaraho. Uburyo rero yatangiye sinema uyu mugabo mu mwaka wa 1943, Sunny Deol yinjiye muri Bollywood muri filime yitwa Bitab. Bitab ni filime nziza cyane, nayo uzayishaka uzayibona, ni nziza cyatari. Uyu mugabo rero aho yahise agaragara nk'umukinnyi ufite ubuhanga ndetse n'amarangamutima akomeye. Iyo filime rero yamuhesheje igikundiro gikomeye cyane mu bakunzi ba filime y'urukundo ndetse n'impuhwe, kugira imbabazi cyane, dore ko muri iyo filime higanjemo ibikorwa bimukorerwaho bitari byiza, ndetse bakanamusenyera inzu. Yicururizaga amata, ari umuntu w'umworozi kuko n'ubwoko bwe ni umujati, kandi abajati Ubuhinde ni abantu b'abahinzi ndetse n'aborozi. Ibihe byamuhesheje rero ubwamamare bwe ni mu myaka yakurikiyeho, aho yakinnye muri filime zakunzwe cyane nka Arjun, iyi yasohotse mu mwaka wa 1985, yitwa Tridev yasohotse mu mwaka wa 1989, yitwaga Yari yakinnye mu mwaka wa 1990, ndetse yanamuhesheje igihembo. Iyi ngiyi yitwaga Yari yamuhesheje igihembo cyitwa National Film Award nk'umukinnyi w'icyamamare, umukinnyi mwiza wari ugezweho icyo gihe. Damini nawe ni filime yakinnye, ikaba yarasohotse mu mwaka wa 1993, kandi yari azwi cyane mu ijambo rye ryitwaga Tarik Pe Tarik. Iri jambo rivugaga muri iyi filime cyane, dore ko ryaje kumenyekana mu Buhinde bwose. Iyindi nayo yitwa Gatak. Gatak nayo ni filime yakinnye rero, isohoka mu mwaka wa 1996. Gadare Ek Prem Kata, iyi nayo yasohotse mu mwaka wa 2001. Imwe rero mu mafilime yinjije amafaranga menshi cyane muri uru ruganda rwa sinema rwa Bollywood. Iyi nayo yabashije kumuzamurira igikundiro n'ubwamamare muri Bollywood. Sunny Deol azwi cyane kubera uburyo akina afite amarangamutima akomeye, imbaraga mu mirwano, ndetse n'ijwi rikomeye ridasanzwe, ijwi ry'imbaraga, avugana kabisa imbaraga, nko muri ya filime yitwa Jati. Sinzi niba barayibonye, naho ni filime yasohotse muri uyu mwaka, umwaka w'ibihumbi 2025, filime ikomeye cyane, nzabazanira amateka yayo, imideli ndetse n'ubukorikori bwo kuyobora filime. Uretse gukina, Sunny Deol yagerageje no kuyobora filime,
aho yatangiye rero kuyobora filime mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda n'icyenda, agatangira muri filime yitwa Dilagi. Dilagi rero yanayikinnyemo aho yari kumwe na murumuna we Bobby Deol ndetse n'undi mukinnyi w'icyamamare witwa Matadokal, akaba ari umukinnyi ukomeye nawe w'icyamamare bakinanye muri iyi filime ndetse akaba ari nawe wanayiyoboye. Ibihembo rero uyu mugabo yaje guhabwa kubera gukina filime nziza ndetse n'igikundiro yari afite ni igihembo cyitwa National Film Award ebyiri, izi yazibonye ebyiri, ndetse ahabwa n'ikindi gihembo cyitwa Film Fair Award, ndetse izi zo ni byinshi cyane ntabwo byabarika. Ni ibihembo byinshi byitwa Film Fair Award yahawe, ndetse rero yashimiwe kenshi nk'umwe mu bakinnyi bafite ingufu muri Bollywood. Urumva nabyo ni ibihembo yagiye ahabwa bigiye bitandukanye. Ubuzima bwe bwite Sunny Deol yashakanye rero n'uwitwa Pooja Deol, bakaba bafitanye abana babiri, Karan Deol na Rajveer Deol. Bombi rero bari kugerageza gukomeza umurage w'umuryango mu gukina filime, naho ubu ngubu bakina filime ni ibyamamare. Kugeza ubu rero mu myaka iheruka Sunny Deol yakinnye muri Gadar 2, aho iyi filime yasohotse mu mwaka w'ibihumbi 2023. Filime yakomeje rero kumugaragaza nk'umukinnyi w'ibihe byose ndetse ukomeye kandi wubashywe muri Bollywood. Ubu akomeza rero gukina no kuyobora no gutunganya filime, nibyo yibanzeho muri iki gihe. Niba ukunze amateka ya Sunny Deol kandi ukaba wifuza ko tuzakora no muri murumuna we Baby Deol cyangwa se Dharmendra Deol, wakanda subscribe, like, share na comment, muri tukajya tubana mu biganiro bigiye bitandukanye. Nibisanzwe njye nitwa Claude, iyi ni Twidagadure TV show. Ndabashimiye.